ibihindizo by'imiringa nzagira gute nzabicamo kabiri nzakujya imbere ahataringaniye ngira gute maringanize topini waya ratopini vayesire nzakujya imbere ahataringaniye ngira gute maringanize Imana ishimwe aho uri hose aho wicaye hose iyi Imana ikuri imbere ikindi cyiza cyatumye itura ahantu hiherereye haleluya haleluya ni ikintu kimwe amen amen umuntu haleluya yatega indege akajya kubaza abo hanze akajya kuvuga amakuru akajya kubeshya amakuru ariko ntiyayitega ngo ajye kukubeshyera imbere y'Imana gasozi akaza kakunini wasire akaza akagufata neza izo sakarikegeta akagutera ibyuma akagukubita imisari kaza ariko ntago ariko bikwiriye kugera haleluya nimba turi abana b'Imana nimba turi ibiremwa by'Imana tugomba kugendera mu mucyo w'Imana tugaca mu nzira Imana itunyujijemo ese wa mugabo we ese wa muririmbyi we haleluya ese wa mugore we wa muvuga butumwa we wakwibutse ko urugo rwiza ari ijuru ritoya ugasengera urugo rwawe hari abantu bavuga ko bazi Yesu bakavuga ati twebwe twaramubonye yaraducunguye twaramubonye yaradutabaye twaramubonye yadukuye mu byaha ariko wareba imirimo yabo ikagira gute ari byo bya bindi watangiriyeho umbwira siko bimeze se atabagore ko bagira umuriro cyane mu bintu by'Imana bakafatiraho hanyuma yaza abandi mu kazi kunkumura tapini wayazomene namwe mu ruhimbi ntimumenye ko ari uruhimbi rw'Imana hayasire mora Imana ishimwe narindi ku iryo jambo rivuga ngo garukira Imana haleluya haleluya abo muri kunanirwa mukambara impeta za kabiri tabini wayazomene shayine dotayi ese nitwe abagore cyangwa namwe bagabo twaturutse mu rubavu rwanyu hari ikibazo mufite kuki mutari kwibuka ko hari ikibazo mufite ngutumeho ubutumwa ndakubwira ngo uri mu gihano cy'Imana haleluya haleluya uri mu gihano cy'Imana tabini wayasire mora shayine wa mugabo utinyuka kwambara impeta kabiri wa mugabo utinyuka gushaka kabiri ese isezerano usezeranye rya kabiri n'isezerano nyabaki haleluya Imana y'amahoro nibana namwe mwese kandi mwebwe mudukurikira muri mu Rwanda mu majyepfo mu majyaruguru iburengerazuba n'iburasirazuba namwe muri Kigali turabashuhuje kandi turabishimiye namwe mutuye muri diaspora Imana nibarinda aho mutuye hose abanyarwanda mutuye aho ngaho hose igota amasimbi Imana nibarinde kandi bakomeze turabizi ko mudukurikira ibiganiro dukora mu bikurikire mukanda subscribe kugira ngo mujye mubibona turabikora ni ijambo ry'Imana kuko ijambo ry'Imana niryo ritubeshejeho kuba tukiriho ni Imana niyaturemiye kandi tugomba kuyikunda kandi tukayubaha kuko nibyo bikwiriye Imana rero nibaha umugisha muri uyu mwanya dufite umukozi w'Imana reka tumwakire mu izina rya Yesu sibwo bwa mbere tumwakiriye reka tumwakire yongere abasuhuze anatwibwire noneho tumumenye kuko hari abashyashya baba bahageze kuri izi kamera zacu z'Umuremyi TV nabo bakumenye Yesu nashimwe reka tuguhe umwanya Yesu nahimbazwe mumeze muti turashima Imana ni karibu rero gusuhuza abakunzi bacu Imana ibaho umugisha ndabashuje mu izina rya Yesu Kristo umwami wacu Imana y'amahoro ibane nabo na buri muntu wese tugiye kubana muri iki kiganiro ku Muremyi TV ndasuhuza ab'isi yose ko banzi n'abatanzi nari mvuze ngo amahoro y'Imana bane nabo kandi umugisha w'Imana ubabeho amazina yanjye ni Judith Nyirandikubwimana ndi umubyeyi ndubatse Yesu akomeze kuduhana umugisha kandi akomeze kubana natwe muri byose
shimiye Imana rero ko nongeye kugaruka ku ivugabutumwa se cyangwa ku bw'ubutumwa Imana iba yadushyize ku mutima. Imana yacu iduhana umugisha kugira ngo twese tubashe kubyakira mu izina rya Yesu. Amen. Imana ni guha umugisha kandi Imana ni kurinde. Murabona ko umubyeyi wacu atwaje Imana amasezerano. Atwaje Imana amasezerano, muri kona ko ari depite. Murabyumva, burya ababyeyi turabubaha, batariho ntago twabaho natwe. Urumva ko abanananiwe, umurimo urakomeye cyane, ariko yemeye gukora umurimo w'Imana. Dukora umurimo w'Imana yaba mu ntambara, mu bibazo, igihe cyose yaba imvura igwa cyangwa izuba riva, dukorere umuremyi wacu kuko nibyo bikwiriye. Uwo rero uwo mureba imbere ya kamera yabyubahirije, reka tumusabire umugisha mwinshi cyane. Ubwo murabyumva rero, niba hari n'ikimana yakweretse, iryo yerekwa wamuhamagara kuri nimero araza kubabwira. Reka tubashimire rero mukozi w'Imana. Muri iyi minsi iyo urebye ababyeyi cyangwa abadamu nibo bakorera Imana cyane, kuko na Bibiliya hari aho umugore yigeze kugenda ajya guhanagura Yesu Kristo ibirenge, amuhanaguza umusatsi we, amushyiraho n'amavuta. Yari indaya, yari Marita. Yari indaya, ariko benshi cyane babirebye barabisuzugura, baramusuzugura kubera iki yemeye gufata ariya mavuta akayasiga Yesu, ngo ntibari kuyafashisha abakene. Ariko Yesu aravuga ati uwo nguwo. Ariko icyo nashatse kuvuga muri iyi minsi, k'abakozi b'Imana uri gusanga ari abagore, ariko wareba nk'ubutumwa batanga mu bantu ukabona ntabwo bumeze neza, cyangwa ibyo bakora ntibigaragara mu bantu. Birumvikana. Wibuke ko Bibiliya yavuze ngo abagore ni inzabya zoroshye. Uyu munsi ashobora kuba ari mu mavuta, ejo yahura n'ikibazo amavuta agahungabana. Kubera abagore ari iki? Ari inzabya zoroshye. Rero ntabwo twabatera ibuye nabo, kubera yuko uyu munsi bitari kugenda neza. Kandi ikindi, abagore hari ikintu dukunda cyane kurenza ibindi. Abagore hari iterambere ryacu tuba twumva twageraho, hanyuma ukumva yuko waharanira kuzamuka mbere nk'abandi. Ariko icyiza yenda cy'abagabo ni uko bimwe muri byo babigenzamo gake se cyangwa babitwaramo gake. Ariko twebwe nk'abagore sinakubwira ngo ubwo umuriro twawushushanya n'iki, uko watse ni nakuzima. Kuko ari inzabya zigize gute? Zoroshye. Ngira ngo buriya uteruye icyungo nyine kumwe bagiterura kera, ku batabizi se, cyangwa inkono y'inyarwanda, ndumva yenda ubu nibwo bitacyamamaye, ariko kera twari tuzizi. Ukagikubita hasi, iki cyungo ntabwo cyaramukaga. Siko bimeze se? N'ibyabaga birimo byahitaga nabyo bigira gute? Bisandara. Nimba abagore turi inzabya zoroshye rero, bivuze ngo iyo duhuye na gato dukomereka vuba, ariko n'umutima wacu ukisana vuba. Icyo rero nicyo gishobora gutuma umugore uyu munsi ushobora gusanga byahindutse, ariko ejo ugasanga yongeye yambaye iki? Imbaraga. Twumva kuko imbaraga uyu munsi afite ikimutentebuye aka kanya, ariko ejo abonye icyongeye kimusubizamo amavuta, arongera azamutse mu buryo bw'umwuka, yambaye imbaraga. Rero niyo mpamvu ngutanguhaye urwo rugero. Ndakeka nyine nabikubwiye ngo iyo wateruraga icyungo
iyo wabaga ufite iyo wajyaga umwaka ikaba ari nk'isosi ikagucika ubugari bwaheraga aho ngaho ntabwo bwaribwaga kubera yuko isosi yabaga igize ite imenetse. nimba turi inzabya zoroshye rero bivuze ngo icyungo cyikubise hasi nta gisigaramo, siko bimeze se? ako kanya bihita bishwanyuka, ariko iyo cyongeye kikagaruka birongera bikagira gute? bikagenda neza. bivuze ngo aba bagore rero ntabwo twabatera amabuye kuko ntituzi ikibahungabanyije. yenda bahungabanyije n'urugo rwabo, ingo se, yenda bahungabanyijwe n'umugabo bashatse se, cyangwa bahungabanyijwe n'ibihe turimo, Imana ishimwe, cyangwa se ahungabanyijwe n'ikibazo cyo kubura umwana, ikibazo cyo kutubaka. ibyo byose byaduhungabanya. bivuze ngo mu byaduhungabanya ni byinshi bigatuma ducika intege, ariko bivuze ko turyamye, kuko byaravuze ngo naho igiti cyatemwa kizongera gishibuke, kandi gushibuka kwacyo kuzaba kwiza kurenza ukwa mbere, kizashibukana umuvumba mwinshi. Imana ishimwe. aba bagore rero wibuke ko mu bantu bubaha Imana banakunda Imana ari abagore cyane rwose, ko no mu bantu babanje kujya kureba ko Yesu yazutse ni abagore, no mu bantu batangaje ko Yesu yavutse nabo ni abagore. izo nkuru ngo ziramamara mu gihugu. bivuze ngo mu bantu bubaha Imana bagakunda Imana bakabana n'Imana bakagendana n'Imana ni abagore. no mu bantu bacika intege vuba ni abagore, ariko mu bantu bazamuka vuba bakagira imbaraga, haba mu by'Imana haba mu byo berekejeho amaboko, nabwo ni abagore. rero ntabwo abagore twabatera ibuye. Imana ishimwe rwose. igisubizo urakimpaye. abagore ni abanyantege nkeya, abagore ni abanyembaraga, abagore ahantu hose barahari, reka twere kubatera amabuye. uretse Imana yo kutabara wacitse intege ikamwongerera imbaraga. kandi nabwo ntabwo tuzi icyamuciye intege. hari igishobora kuguca intege, cyamara kuguca intege ukarambarara neza. bamwe bakavuga ati yaguye, yabaye umupagane, dore uko yari ameze, dore uko yacanaga. ariko hoya ntabwo yaguye, ntabwo yagize gute, ntabwo yaguye, kuko ikimurimo n'ubundi ntabwo cyagiye, kuko n'ubundi isaha n'isaha kizongera kivuke. haleluya. buriya icyo atunze ni nko kuba twita umwana mu nda, nk'uko ubu baza kuvuga ati hari amasezerano mashya. uyu munsi ubu ngubu ntegereje ikirimo ndani, ni cyiza. shobora kugira kuno nkakibura nkababara, ariko ejo kikongera nkabona ikindi nkishima. haleluya. cyangwa se nkakibona tugafatanya kugira gute, gushima Imana. rero icyo nicyo gituma ntabwo uzi icyatumye uyu mugore agira gute, ahura n'ibibazo. ntuzi icyatumye umugore agira gute, ahura n'ibigeragezo. ntuzi icyatumye uyu mugore ababara. ahubwo nubona izi ntege nkeya zigiyemo, ibuka ko yigeze kugira imbaraga. umufashe gusenga cyangwa se umuhamagarira Imana. nyuma y'uko umuhamagariye Imana, Imana izaza ntizaceceka, kandi izazimukure kure. ikindi izazimugirire neza. hanyuma babazwa n'uko uyu mugore yagize intege nke. wishimishwa n'uko uyu mugore ubona izo ntege zaje ngo ahubwo utangire umutangaze, umuvuge, ubigenze. oya, buriya ikintu nkunda se cyangwa nakundaga abakristo ba kera bo mu cyaro. haleluya. nk'iyo umukristo wabo yagwaga mu ntege nke, urugero ni umuririmbyi akishingira, wasangaga batahasiba. basanga batagize gute, batahasiba, bari kumwigisha, bari kugarura umutima we, mbese bari kumusengera kugira ngo bamwereke ko nubwo byagenze uko ariko batamutaye,
ahubwo bakiri kumwe. Ikintu rero kitwishe muri iyi minsi ni uko iki cyaha uyu muntu akigwamo, ahubwo n'inkoranyambaga zose zigahita zimenya yuko iki cyaha uyu muntu yakiguyemo. N'isi yose itari ibizi igahita ibimenya. Ariko ntabwo ariko bikwiriye kumera, ahubwo dukwiriye kubana na bene data mu mahoro, tukabasanga tukababwira ubutumwa bwiza, tukababwiriza, cyangwa se bakadusanga bakavuga ati ni ukuri izi nzira wanyuzemo ntabwo ari nziza, hindukira muri izi nzira. Imana ishimwe. Nasabira buri muntu wese kongera kugira igikristo nk'icya kera cyatubanjirije, cyangwa se kongera kugira umutima w'urukundo nk'uwa kera. Haleluya. Nk'uwa kera, tugafashanya, tugaterana inkunga. Imana ishimwe. Muntu yakurarika ukumva yuko hari icyo akurarikiye, ugahagurukira gukora umurimo yagize gute yakurarikiye. Nimba ari amasengesho ugapfuka mugasenga, ugahamagara Imana, kandi Imana nayo ikaza ikagira gute ikakwita. Haleluya. Nta wayikoreye ngo yikorere amaboko, nta n'uwo yigeze itetereza. Imana ishimwe. Bivuze ngo muri ayo magambo numva gashaka kuvuga ngo twongere tugire urukundo, twongere dusabirane, twongere twingingirane Imana ishobora byose, atari inyungu ngushakaho. Imana ishimwe. Iyi minsi sigaye numva nagusengera kuko ngufite witi inyungu. Imana ishimwe. Kuko ngufiteho inyungu, nkaba nagusengera kuko numva ko ngukeneyeho amafaranga, ngukeneyeho ubutabazi. Oya, ahubwo ngusengere bitewe n'ikibazo uhagazemo cyangwa icyo wicayemo. Haleluya. Numva yuko uyu mutwaro wikoreye ari uwanjye. Simbone ngo uri umukire, simbone ngo uri umudiyasipora, simbone ngo uri umunyamerika ngo ngusengere numva yuko ejo cyangwa ejo bundi ngukeneyeho ubutabazi. Hoya, ahubwo ngusengere mvuga ngo ejo cyangwa ejo bundi Imana izampa umugisha kubera yuko naguhamagariye Imana. Imana ishimwe. Amen. Cyo ndumva ari cyo cyatubera cyiza. Dusubire ku isoko, kuko Bibiliya yavuze ngo mwaherewe ubuntu namwe mugire gute mutangire ubundi. Ikibabaje kiri kumbabaza muri iyi minsi nuko ibi bintu twahawe, ubu bintu twahawe, ibi bintu twagabiriwe, aho kugira ngo tubigabiye mu mvugo y'Imana, tubigabiye, haleluya, tubigabiye mu murimo w'Imana, ahubwo ari byo turimo turacuruza. Mureke twongere dusubire ku isoko, tuvome neza, tunywe bigende neza. Imana ishimwe. Yego, mu izina rya Yesu Kristo uri Imana kandi urera. Ngaho tugiye kujya mu ijambo ryawe, mukomeze kandi umuhe ibyo kuvuga mu izina ryawe. Amen. Komeza. Imana ishimwe. Imana ishimwe. Amen. Tugiye gusoma mu gitabo cya Yesaya. Hetopini waya zomeni shene dotaye. Yego. Ibice 45. 45. Turahera ku murongo wa mbere. Ku murongo wa mbere. Reka dusome none kankusomere. Nta kibazo. Igitabo cya Yesaya ibice 45 n'umurongo wa mbere. Umutwe w'amagambo uravuga ngo ibyakuro n'iby'Abisiraheli uko bazagaruka. Amen. Ibi nibyo Uwiteka abwira Kuro, uwo yimikishije amavuta, niwe mfashe ukuboko kw'iburyo hamuneshereza amahanga ari imbere ye, kandi nzakenyuruza abami kugira ngo mukingurire inzugi, kandi n'amarembo ntazugarirwa. Nzakujya imbere ahataringaniye mparinganize,
nzamenagura inzugi z'imiringa n'ibihindiro by'ibyuma nzabicamo kabiri. Nzaguha ubutunzi buri mu mwijima n'ibintu bihishwe ahantu hiherereye, kugira ngo umenye ko ari njye Uwiteka uguhamagara mu izina ryawe. Ni njyewe Mana ya Isiraheli, ubw'umugaragu wanjye Yakobo, Isiraheli atoranije, nkuhamagaye mu izina ryawe, nkuhimbye izina nubwo utigeze kumenya. Komeze. Soma 5 honyine. Ni njye Uwiteka wa wundi, nta yindi Mana ibaho itari njye. Amena. Nzagukenyeza nubwo utigeze kumenya. Amen. Kugira ngo uhereye Iburasirazuba ukageza Uburengerazuba bamenye ko ari nta yindi iriho itari njye. Ni njye Uwiteka wa wundi ubaho. Amen. Amen. Imana ishimwe. Amen. Nkwizaniye ijambo rivuga ku mahirwe ya kabiri. Haleluya. Amen. Nkwizaniye ijambo rivuga ku mahirwe ya kabiri. Imana ishimwe. Bibiliya iratubwiye umutwe w'amagambo ngo ibyakuru n'iby'Abisirayeli uko bazagaruka. Bivuze ngo ni amahirwe ya kabiri bari bagarutsemo. Imana ishimwe. Hanyuma itubwira amagambo ngo ibi ni byo Uwiteka abwira Kuro, uwo yimikishije amavuta. Ati ni wowe fashe ukuboko kw'iburyo nkakoneshereza amahanga yose ari imbere yawe. Haleluya. Ntabwo nzi amahanga ari imbere yawe uko angana, ntabwo nzi ibibazo biri imbere yawe uko bingana, ntabwo nzi intambara ziri imbere yawe uko zingana. Haleluya. Ikigaragara ni uko uyu mugabo Kuro ashobora kuba yari afite ibibazo, ashobora kuba yari afite intambara, ashobora kuba yari afite ibintu byinshi bimugoye. Haleluya. Ashobora kuba hari ahantu yagiye hamuhezayo. Imana ishimwe. Ariko agarutse agize gute? Agarutse Uwiteka aramubwira ngo ni wowe ufashe ukuboko kw'iburyo nkakuneshereza amahanga ari imbere yawe. Haleluya. Ni wowe fashe ukuboko kw'iburyo. Imana ishimwe. Ibi ni byo Uwiteka abwira ko ni wowe fashe ukuboko kw'iburyo nkakuneshereza amahanga ari imbere ye, kandi nzakenyuruza abami kugira ngo gukingurire inzugi, kandi n'amarembo ntazugarirwa. Amen. Haleluya. Imana ishimwe. Aravuze ngo nzakenyuruza abami kugira ngo ngukingurire. Haleluya. Aravuga ngo ayo marembo ntazugarirwa. Haleluya. Imana ishimwe. Birashoboka ko aya marembo yugariwe mu gihe cya Kuro cyashize, cyangwa se mu gihe uhagazemo. Birashoboka ko aya marembo yakingiranywe, gakingiranwa n'abarozi, gakingiranwa n'abagome, gakingiranwa n'abanzi, gakingiranwa n'abajura. Haleluya. Gakingiranwa n'abazima babi. Ariko umva itangazo Uwiteka akuzaniye. Imana ishimwe. Akuzaniye itangazo rivuga ngo amarembo yawe ntazugarirwa. Haleluya. Aya marembo ntazagira gute? Haleluya. Iravuze ngo nzakenyuruza abami. Izakenyuruza abami kugira ngo ibashigire gute? Gukingurira. Birashoboka ko ari byari bifashwe n'abami. Haleluya. Hari ibintu byacu byafashwe n'abantu, bifatwa n'abantu bakomeye, bifatwa n'amaboko akomeye, bifatwa n'amaboko tutasingira. Haleluya. Bifatwa n'abanyembaraga b'inkozi z'ibibi. Ariko nyumvira ijambo nkuzaniye. Nkuzanira ijambo rivuga ngo nzakenyuruza. Haleluya. Nzakujya imbere ahataringaniye mparinganiza. Haleluya. Nzamenagura inzugi z'ibyuma, nibishaka bizaba
byuma bya bindi bitabasha gucimbuka, nta kintu kitacimbukira imbere y'Uwiteka. Ibihindizo by'imiringa nzagira gute? Nzabicamo kabiri. Nzakujya imbere ahataringaniye ngira gute? Maringanize topini waya ratopini vayesire. Nzakujya imbere ahataringaniye ngira gute? Maringanize. Imana ishimwe. Aho uri hose, aho wicaye hose, iyi Mana ikuri imbere. Haleluya! Shaka uba uri umukene, shaka uba uri umushonji, shaka uba uri hayiwe, shaka uba uri umunyamibazo, Imana ishimwe. Shaka uba uri umupfakazi, shaka uba uri indushyi, hari amahirwe ya kabiri akuziye. Haleluya! Imana ishimwe. Haleluya! Reka nkubwire, iyi Mana irakomeye, iyi Mana ifite imbaraga. Haleluya, haleluya. Mu yandi magambo, yiringire wowe gusa, urebe ukuntu izi ikabigenza, yiringire urebe ukuntu izi ikabikora. Haleluya. Ageze kuri gatatu abo ngo nzaguha ubutunzi buri mu mwijima n'ibintu bihishwe ahantu hiherereye, kugira ngo umenye ko ari njye Uwiteka uguhamagara mu izina ryawe, ari njye Imana ya Isirayeli. Amen. Haleluya. Imana zifite ibintu yaduhishiye, Imana ifite ubutunzi yatubikiye buhishwe ahantu hiherereye, hatagera inyenzi n'abajura, hatagera ingesi. Haleluya, haleluya. Wowe ufite ibyo bibazo by'ubutunzi, hari ibintu Imana ikuzaniye. Irambwiye ngo nkubwire ngo nzaguha ubutunzi buhishwe ahantu hiherereye. Haleluya. Ahatagera inyenzi, ahatagera abajura ngo babwire. Haleluya. Ahatagera abagome ngo babugambanire we. Haleluya. Yetopini wa yazomeni. Nzaguha iki? Nzaguha ubwo butunzi kugira ngo umenye ko ari njye Mana. Haleluya, haleluya. Imana ishimwe. Birashoboka ko wihebye, birashoboka ko urushye, ariko nkuzaniye ubutumwa buvuga ngo amahirwe ya kabiri agize gute? Akugarutseho. Ubutabazi bwa kabiri burakugarukiye. Haleluya, haleluya. Imana ishimwe. Kubw'umugaragu wanjye Yakobo Isirayeli natoranyije, nguhamagaye mu izina ryawe, nguhimbye izina nubwo utigeze kumenya. Amen. Kubw'umugaragu wanjye Yakobo Isirayeli natoranyije, ariko uzi gutoranywa n'Imana. Haleluya. Nta cyiza nko gutoranywa n'Imana, nta cyiza nko kwegeranwa n'Imana, nta cyiza. Haleluya. Iravuze ngo nguhamagaye mu izina kandi nguhimbye izina. Haleluya. Nubwo wowe utigeze kumenya. Imana ishimwe. Dushaka kuvuga ko iryo jambo gahita uvuga ngo se kuki Imana ivuga ngo sinigeze kuyimenya kandi nyikorera nyizi. Amen. Ariko nagutangariza amakuru ko Imana utarayimenya kandi utanayizi neza, natwe tutarayimenya. Haleluya. Kuko tutaricarana ku ntebe nayo iburyo bwayo ngo dufatanye guhimbaza. Haleluya. Tuyumva gutya, tukayivuga, ikadusura, ikatuganiriza, ikatugaburira, ikatwambika. Haleluya, haleluya. Ariko nayo yaravuze ngo ntuye ahantu hiherereye. Imana ishimwe. Yaravuze ngo ntuye ahantu hagize gute? Hiherereye. Haleluya. Ariko yarakoze gutura ahantu hiherereye, kuko iza gutura ahantu tureba twese twari kujya twirukanka tukajya kuyibaza impamvu buri umwe akena undi agakira. Haleluya. Twari kujya kuyibaza impamvu bamwe bapfa abandi bakabaho. Oya, hari ibibazo twari kujya tugenda tukagira gute? Tukayibaza. Twari gusa nka Nikodemu
wasanze Yesu ngo ari nijoro akamubaza uko umuntu abyarwa ubwa kabiri. Haleluya! ubwo urumva natwe twari kujya kwibaza ngo tubwire ni iki gituma bamwe ari abakene abandi bakaba abakire, ni iki gituma bamwe ari abirabura abandi bakaba abazungu. Haleluya! mbese ibibazo byacu ntabwo twari kujya gute, ntabwo yari kubishobora, ariko igenda itura ahantu hageze gute hiherereye. ikindi cyiza cyatumye itura ahantu hiherereye. Haleluya, haleluya, ni ikintu kimwe. Amen, amen. umuntu haleluya yatega indege akajya kubaza abo hanze, akajya kuvuga amakuru, akajya kubeshya amakuru, ariko ntiyayitega ngo ajye kukubeshyera imbere y'Imana. niyo mahirwe ya kabiri. Haleluya! bishoboke ngo iyi Mana twizeye iri bugufi bwo gukingura, ahubwo bamaso. ese wowe uyitegereje ite? Amen. nimba ivuze ngo nzakenyuruza abami ngo ukenyeze, nzamenagura inzugi z'ibyuma bagushyiriyeho, nzaca ibihindizo by'ibyuma mo kabiri, mbese ibi bintu byose imiringa nzayikatagura, wowe wizeye iyi Mana ute? Haleluya! ese uri kubyakira ute? ese uri kubikurura ute? Imana ishimwe. injira mu mwuka ukurura iby'ibi bihe. Haleluya, haleluya. uzarebe urugero nk'iyo urwaje umutware cyangwa se umugore ukunda, amen, atari ibi by'iyi minsi abantu babaye inzangano, umugore asigaye yica umugabo, umugabo akica umugore. Haleluya! ariko uzarebe ukunda, iyo ugiye kumubura ari gukubita amaboko agira gute? ari gusaba. heto pini wayazomeni, uzumva mu mutima wawe uko biba bimeze, uzumva umubabaro uba ugize gute uba ufite. Imana ishimwe. hanyuma iyo uhamagaye iyi Mana ukabona wa muntu iramugaruye, uzumva ibyishimo ubugize gute uba ufite muri wowe. Haleluya! kubera yuko aho yaragiye Imana igize gute ihamukuye. Amen. kuko aho yaragiye Imana igize gute ihamukuye. Imana ishimwe. atari izi z'inkunda zaje ubu ngubu basigaye bakundanira ku materinete, hoya, ahubwo ari urukundo nyarwo, rwa rundi rwakundwaga. Imana ishimwe. rwa rundi rwa wa mugabo wibuka ko umugore yavuye mu rubavu. Haleluya, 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 haleluya. rwa rundi rwibuka ko, amen, uyu mugore ari umufasha w'uyu mugabo. urwo rukundo ari rwo rukurimo uyu munsi, urwo rukundo ari rwo wicaranye. uzatekereza uyu mugabo ugiye kumubura cyangwa uyu mugore ugiye kumubura, ndakeka bakubwiye ngo basi mwitangira ariko we abeho, uwo munsi wakwitanga kubera rwa rukundo umukunda, kuko udashaka akagira gute agenda. Haleluya, haleluya. rero icyo shatse kukubwira, uru rukundo ni rw'Imana yadukunze, igeze aho ikenyuruza abami kugira ngo igire gute idukingurire, kugeza aho itumenagura inzugi z'ibyuma. Amen. ariko twebwe twarahindukiye, nitwareba uru rukundo Uwiteka yadukunze, ntabwo twaruhanze amaso, ahubwo icyo twayituye ni ugukora igomwa, ni uguhemuka. Haleluya! wowe mugore wavuye mu rubavu rw'umugabo, uyu mugabo ntiwibuke ko wa mugore wavuye mu rubavu, ahubwo akabona uri nk'ikintu yatoraguye ku gasozi, akaza akakunini wasire, akaza akagufata neza izo sakarikegeta, akagutera ibyuma, akagukubita imisari kaza. ariko ntabwo ariko bikwiriye kugera. Haleluya! nimba turi abana b'Imana, nimba turi ibiremwa by'Imana, tugomba kugendera mu mucyo w'Imana, tugaca mu nzira Imana itunyujijemo, tugatambuka neza. Haleluya! Imana yabireba iri mu ijuru ikongera ikishima ikanezerwa. Imana ishimwe. Haleluya!
Imana ishimwe, Imana ishimwe, ikongera ikagira gute, ikishima ikanezerwa, ikavuga ngo dore icyo nkundira abana banjye. Uzi urugo rurimo amahoro? Bibiliya yaravuze ngo urugo rwiza ni ijuru ritoya. Haleluya. Ese wa mugabo we, ese wa muririmbyi we, haleluya, ese wa mugore we, wa muvugabutumwa we, wakwibutse ko urugo rwiza ari ijuru ritoya, ugasengera urugo rwawe. Nimba Imana ikubwiye ko izaguha ubutunzi buri mu mwijima, ahantu hiherereye, ahantu hatageze inyenzi, ahantu hatageze imiswa ngo ibumunge, ahantu hatageze imungu ngo ziburye, haleluya, wakwibutse ko hari ubutunzi Yesu akubikiye. Haleluya. Wakwibutse ko gukizwa kwawe no guhagarara neza mu masezerano hari ubutunzi uzahura nabwo. Imana ishimwe. Waretse gushaka indamu z'aka kanya, ugashaka indamu z'uyu munsi n'iz'ejo hazaza. Haleluya. Wakiranutse neza. Amen. Amen. Ndirimbo twajyaga turirimba kera, hava ngo hari abavuga yuko bazi Yesu, bati twaramubonye yaraducunguye, bakagenda mu nzira bamwirahira, imirimo bakora ikabasebya. Hari abantu bavuga ko bazi Yesu, bakavuga ati twebwe twaramubonye yaraducunguye, twaramubonye yaradutabaye, twaramubonye yadukuye mu byaha, ariko wareba imirimo yabo ikagira gute? Ari byo bya bindi watangiriyeho umbwira. Siko bimeze se? Ati abagore ko bagira umuriro cyane mu bintu by'Imana bakafatiraho, hanyuma no mu gucika intege bakaba ari abambere. Haleluya. Ariko ntabwo ari abagore bonyine bacika intege. Haleluya, haleluya. Mwidutunga intoki twenyine, namwe abagabo muragira gute? Murazicika ingutiya z'abandi mukazikunkumura. Tapini wa yazomeni. Namwe mu ruhimbi ntimumenye ko ari uruhimbi rw'Imana. Hayasire mora. Imana ishimwe. Narindi ku iryo jambo rivuga ngo garukira Imana. Haleluya, haleluya. Egera Imana cyane kuko niyo igufasha ukuboko kw'iburyo ikakuneshereza amahanga ari imbere yawe. Haleluya. Niyo izagufata ukuboko ikakujya imbere hataringana ikaharinganiza, niyo izagufata ukuboko ikakurwanirira, niyo izagufata ukuboko ikagutsindishiriza. Haleluya. Iyo mitwaro, haleluya, muri iri byawe ngo bizane ku musaraba, ibyo bigushengura umutima, bizane wibigumana. Iyaba byashobokaga, iyaba byakundaga, iyaba byemeraga, ibi bintu biri kugushengura umutima ukabizana ku musaraba. Imana ishimwe. Niko uri kumbwira ngo abagore nibo twamanze kunanirwa, abagabo muri kunanirwa muri abapasiteri mukajya muri devoruse, abagabo muri kunanirwa mukajya gushaka ingo zindi zigerekeranyije ku zindi, abagabo muri kunanirwa mukambara impeta za kabiri. Tabini wa yazomene shayine dotayi. Ese nitwe abagore cyangwa namwe abagabo twaturutse mu rubavu rwanyu hari ikibazo mufite? Kuki mutari kwibuka ko hari ikibazo mufite? Ngo Imana ibanza kurema, yaremye ijya kurema umuntu, yaremye umugabo ntiyaremye umugore. Bivuze ngo wa mugabo we, kuri umutwe w'uyu mugore wowe wamumariye iki? Wamumariye iki? Dore basanga urwabya rwahengamye ahubwo urumanyurire rumwe. Ntabwo uri bubaze cyese urwabya rwanjye niki gitumye rugiye guhengama rugaturika, ahubwo urashwanyaguriza rimwe. Nawe ubwawe nawe uri mu gihano cy'Imana. Ngutumeho ubutumwa, ndakubwira ngo uri mu gihano cy'Imana. Haleluya, haleluya. Uri mu gihano cy'Imana. Tabini wa yasire mora shayine. Wa mugabo utinyuka kwambara impeta kabiri, wa mugabo utinyuka gushaka kabiri. Ese isezerano usezeranye rya kabiri ni isezerano nyabaki?
haleluya haleluya. Ese wa mupasiteri we ushatse rimwe kabiri ibyo byo bimaze icyo gipasiteri ni iki? Yasire mara shene mando yasire. Mwabagabo mwe mwidutunga intoki twenyine, namwe nta mbuto nziza mwatwereye. Uriya waduhaye urukundo, ukatwita bebe, ukatwita sheri, ukadutetesha, yewe we natwe twakubaha. Ariko tuzaza ucitara wica igiti wica inyoni, mbese twebwe tubashe kwihangana kandi noneho turi n'inzabya zoroshye. Imana ishimwe. Nari ntumwe kuri abo bantu bazana ijambo rivuga ngo nimba batagarutse nkota y'Uwiteka irababangukiye. Mwaravuga butumwa shatabini wa yasire mora. Bushize numvise mupasiteri ngo uri muri devoruse ngo niko Imana yamubwiye. Imana itanga devoruse. Yego byashoboka ko bidahura, cyakura cyuraye utarambaye inkweto yawe, haleluya, nubwo wayigerageza kuyambara yakujabuka, haleluya, kuko iyi nkweto wayihawe niki? N'abahanuzi. Abahanuzi bamaze kubaka ingo nyinshi zisenyuka mu gitondo, haleluya. Siko kuri se? Araza akakubwira ati ni ukuri Imana irirahire yitwa Uwiteka, uyu mukobwa niwe Imana iguhaye. Yenda yaba Yesu we, akaza umupasiteri mu rusengero, umubishopu muzima ati Imana iravuze ngo umukobwa wawe nuri, nimba iyi nkweto wayigeze atari yawe, byanga bikundi izakujabuka. Izagira gute? Ahubwo mbere yo kugira ngo iyi nkweto yambare, banza ujye kubaza ni Imana yavugiye muri bishop, ni Imana yavugiye muri pasiteri, ni Imana yavugiye mu muhanuzi. Twese turi abana b'Imana kandi twahawe umwuka umwe. Haleluya, twese turimo umwuka w'Imana. Uyibwire ngo sura neza koko, unyemeze nimba uyu mukobwa ari we wanjye, uyu mugore atari wa wundi uje kungerageza cyangwa ngewe ngo nzamubere ikigeragezo. Imana ishimwe. Haleluya. Mwabagabo mwe mutumye indushyi ziba nyinshi, maze kumwidagaduraho, wamara kumuteza isura yiwe ukamuta, urabona azatoragurwa nande? Haleluya. Ninde uzamutoragura? Isura waramaze kuyangiza. Ufashe kandi kakimurika nakura gataye, ese kazatoragurwa nande? Mufite urubanza imbere y'Imana, mushaka mugarukira iki? Mugarukira Imana muri bigishoboka. Ngo ntago yize, ngo kandi abize bagize gute? Ngo bahageze. Ese ujya kumushaka wabonaga yuko ntago wabibonaga katize? Mbese cyagiye ujya kubana nawe ntago wabonaga katize? Ngo nta mafaranga afite. Mbese mujya gukundana waruzi ko ari uje gukiza urugo rwawe, ntiwabibanaga ko nta mafaranga afite? Haleluya. Izi nda twameze n'uyu munwa dufite n'aya maso, nitudacunga neza biraturimbuza. Imana ishimwe. Nkuzana itangazo rivuga ngo va mu byo wibwira, garukira Imana. Haleluya. Reka nkubwire mukozi w'Imana, irandahiro yanteye ubwoba. Yanteye ubwoba. Ni ukuri kw'Imana. Bantu muri kuyirahira, keretse byibura uko leta yakuyeho yandahiro ya kera ikayihinduranya igakuraho no gufata ku idarapo ngo barimo barajyanduza, ni Imana nikurahira yandahiro ikareba indi ndahiro basi bashyira, tuzatangwa n'urupfu cyangwa yasagarutse. Ese warabirahiye koko? Nawe urabyumva? Ese uyu munsi iyi mpeta uri gukuramo wibuka icyo wayirahiriye? Ese izi ngutiya n'amabuno y'abagore uri gukomanga wibuka ko wari warahiye ko muzatandukanwa n'urupfu? Imana ishimwe. Duhimbaje Imana ishobora byose. Nari nkuzaniye ijambo rikubwira ngo haleluya haleluya. Ni wowe fashe ukuboko kw'iburyo ngakoneshereza amahanga yose ari imbere yawe. Haleluya. Amen. Ni wowe Imana ifashe ukuboko kw'iburyo. Ni wowe Imana ihagatiye. Ni wowe Imana ikigatiye. Haleluya.
kandi reka nkubwire muririmbyi yuzuye umwuka aravuga ngo mu ijuru imbere y'Imana afite umuntu ugize ute umvugira ni umukuru w'abatambyi uwo yitwa Rukundo. Aleluya. Tukiri aho ndi kumva message iri mu ijambo riri mu Gutegekwa kwa kabiri ibice 48 hasomere umurongo wa 7 twumva uko avuga ibice 48 ibice 28 mumbabare na nibeshye ibice 28 Gutegekwa kwa kabiri ibice 28 umurongo wa 7. Gutegekwa kwa kabiri ibice 28 n'umurongo wa 7. Yego. Haravuga ngo Uwiteka azatuma ababisha bawe baguhagurukiye banesherezwa imbere yawe bazaca mu nzira imwe bagusanganiye baguhunge baciye mu nzira zirindwi. Haleluya. Iyo ni message nari numvise imanutse gutya iravuze ngo haleluya, amen, ngo Uwiteka azategeka ababisha bawe baguhagurukiye banesherezwa imbere yawe. Haleluya. Amen. Birashoboka ko niwubaha Imana wa muvugabutumwa we wa muririmbyi we wa muhanuzi we niwubaha Imana wa mukristo we wa mugenzi uri mu rugendo. Haleluya, haleluya. Nawe ukiri kuruzamo niwubaha Imana Uwiteka azategeka ababisha bawe baguhagurukiye banesherezwa imbere yawe. Umva ko ijambo rikubwiye riravuze ngo bazaca muri iyi nzira imwe baza bagusanga ngo ariko kuguhunga nta nzira bazabona, bazatatana kuko ntabwo Imana izemera ko bagendera mu nzira imwe ngo bongere bajye inama yo kukugirira nabi. Haleluya. Hagarara ku Mana yawe neza. Tabini wayasire mora shene kiranuka wera imbuto zikwiriye abihanye. Data ari ku ngoma, data ari ku ngoma. Imana y'amahoro ihabwa icyubahiro mu izina rya Yesu. Turabashimiye cyane kandi turabakunda. Imana nibaha umugisha mwinshi cyane. Amen. Imana yatuyoboye muri iki kiganiro. Burya umuyobozi wacu ni Imana gusa, n'umwuka w'Imana. Yego. Kuko ibi ntabwo twari twabiteguye nkuko twabwiye Imana ati Imana tuyobore mu kiganiro tugiye gukora, ariko Imana iratuyoboye. Hari ibyo abantu bumvishije, twumvishije byinshi cyane n'inama nyinshi cyane Imana yatugiriye. Imana rero iguha umugisha. Haleluya. Reka tugusabe utange nimero zawe kugira ngo abantu nibagukenera. Murabyumva rero bakunzi bacu mu Muremyi TV, ni umukozi w'Imana uri mu mwuka w'Imana. Ushobora kumukenera kugira ngo agusengere. Yagusengera waba ufite ibibazo cyangwa intambara nyinshi, akaba yagusengera. Siwe ukora ahubwo arasenga, Imana igakora. Reka tugusabe ubahe nimero. Imana ishimwe. Nomero zanjye ni 078 664 72 93 6 078 664 72 93 6. Imana ishimwe cyane kandi Imana iguha umugisha. Reka tugusabe udusengera Imana dusoza. Reka dusenge. Njya nkunda kuvuga ngo mu isezerano nahawe n'ubu Imana ikimpa ni ugusengera abarwayi, no gusengera ingo z'iyi minsi. Nagira ngo negerane n'umuntu wese ufite uburwayi cyangwa ufite umurwayi, twegerane n'umuntu ubona urugo ruri kunyeganyega, kandi mbabwira ngo nibahumure. Ijuru imbere y'Imana dufite umuntu utuvugira. Amen.
tugiye gusenga muri iri sengesho. Wizere Imana, ntiwizere ibiva mu kanwa ka Judite, ahubwo wizere ibiva mu kanwa k'Imana, iba ariyo iza igukiza. Bwaba uburwayi bukomeye, yaba kanseri, yaba diyabeti, yaba sida, mbese uburwayi bwose, uyu munsi wizere Imana. Ucyumva iki kiganiro ukurure kwizera, kuko impamvu nkunda kubisengera cyane, mfite ibihamya n'ibimenyetso by'uko Yesu yangiriye neza. Haleluya, haleluya. Mu bantu Imana yakijije uburwayi bukomeye ndimo, kandi bwari bugoye, najyaga ntinya no kubivuga. Imana iza kumbwira ngo jya ubitangaza yuko nagukijije sida. Nuko nkumva afite ipfunwe n'isoni, ariko ntago wava mw'uriya mwuga atari Yesu wakurengeye utayanduriyemo. Ndashimira Imana yo mu gihugu cy'ahera rero yakoze ku burwayi bwanjye ikabukiza. Nanjye ngiye kurambura ibi biganza kuri aba barwayi, uburwayi bwose aho buva bukagera, wumve ko Yesu abukoraho. Mfite ibihamya by'uko Yesu yanyubakiye urugo akarukomeza. Uyu munsi nkaba ndi umugore wubaha Imana kandi ushimwa n'Imana. Haleluya. Rero ibyo bintu bibiri mbifitiye gihamya, niyo mpamvu numva ashaka gusengana n'aba bantu b'Imana. Haleluya. Izi ngo ziri kunyeganyega, mbabwira ngo nimukomere, mbabwira ngo nimwambare imbaraga. Nzababwira ubutaha kwihanganira umugabo no kwemera kugendera mu gihe cyiwe. Imana ishimwe. Waba uri umurokore, uri umudamu, ntuvuge ngo umugabo wanjye ni umupagane, ahubwo ukafata igihe cyo kumusengera kugira ngo mukure muri iki gipagane, yinjire mu bumwe bw'Imana. Haleluya. Rero ibyo bimenyetso ndabifite, naho imbaraga zose zahaguruka zije kurwana uru rugo warubereye maso, ntabwo urugo rusenyuka. Uyu mugabo nimba abona uyu mugore we yananiwe, akaba yabaye urwabya rwakubiswe hasi, nahagurukira urugo rwe yibuke ko ari urubavu rwavuye mu rubavu rwiwe. Hanyuma nawe dufatanye gusenga, usengera urugo rwe. Nubwo bimeze gutya, hari abagore bagikunze abagabo babo, hari abagabo bagikunze abagore babo. Haleluya. Hari n'abamaze kubarekura, ariko twabwira Imana ikongera ikabafata, bakongera bagakundana. Imana ishimwe. Rero ibyo bintu bibiri impamvu nkunda kubisengera. Mu burwayi bukomeye nabonye mvamo, mu kubaka nabonye Imana inyubakira. Ndumva ashaka kuko yanyubakiye, murabibona nambaye impeta, ndi umugore Imana yishimira. Haleluya. Ndi umugore uhamya Imana nta kinegu, ntabwo ndi mu bazijugunya, ahubwo ndi mu bazambaye bakazakira kubera imbaraga z'Imana. Nawe rero bishoboka kuba yaba yari igiye kukujabuka, ariko tukaba tugiye gushinganisha iyi mpeta yawe ikongera igakomera. Haleluya. Ukibuka isezerano wasezeranye. Butaha nzababwira uburyo muziga gusenga, musengera impeta zanyu kugira ngo zitabajabuka. Imana ishimwe. Cyangwa se ubaye unahari, nomero wayumvise wampamagara, tukabasha gufatanya kuzamurira isengesho, kandi Imana ikubaka runo rugo. Ni benshi nagiye sengana nabo, mbona Imana irarwubatse. Mpereye no ku rwanjye, mbona Imana igize gute, irarwubatse. Yesu niyamamare mu izina rya Yesu. Urakoze Mana. Nyirahasengeye abarwayi barwaye indwara zose, ab'isi yose, mu isi yose tutuyemo, yaba igihugu cy'u Rwanda, yaba ibihugu byo hanze, yaba muri diaspora, yaba mu Bwongereza, yaba muri Amerika, yaba muri Canada, yaba mu bihugu byose, mu Buhinde, Ubufaransa, Ethiopia ndetse na Kongo. Ahantu hose hicaye umurwayi, ndamusengeye mu izina rya Yesu. Yaba wa diyabeti, yaba wa sida, yaba uburwayi bwose, yaba indwara za kanseri, ubu burwayi bwose
ndabusengeye mu izina rya Yesu. Mbusabiye gukira uyu murwayi, yaba ari mu bitaro, yaba ari ku bisasiro, yaba ari abo basezereye. Mana, aba barwayi bose ndabasengeye mu izina rya Yesu. Mbasabiye gukira guturutse ku Uwiteka, kandi Nyiringabo Imana, buri wese kugira ngo umusuze umwuka wawe, wongere umusinyire ubugingo bushya. Haleluya! Wongere umusinyire ubugingo bushya, kugira ngo nuwaramuka gutaha azatahaze iwawe. Mwami, maze rero mu gihe cyose ukikiza uburwayi, uzaduhe gushima amashimwe meza. Abamama bose aho bava bakagera, abarwayi ubakize, abagabo ubakize, abasore ubakize, abantu bakize, impinja nazo zikazivukana uburwayi uzikize mu izina rya Yesu Kristo. Ukimara kubakiza rero niko sengeye izingo. Haleluya! Mereye aho wantabariye ukanyubakira urugo, uwari intabwa nkagira agaciro, uwari wa wundi utagira ijambo nkagira ijambo. Hetopenevo tangaya zomeni shitaya bini waya siremora hatopini waya lalezo meni shenedokaye atokiri mini kuwa mando ya siremeni yasi. Sengeye izingo mu izina rya Yesu. Nzisabiye kongera kubakwa nawe. Sengeye izingo mu izina rifite ubutware. Ndisabiye kubona umugisha w'Imana. Izari zinyeganyeze nizongere zubakirwe, izari zifite ibibazo nizongere zikomere. Hetoba yazomeni tangaya siremora. Urakoze kuko umbwiye kuje kubaka ingo. Himbazwa Mesiya, himbazwa Uwiteka. Sengeye abadamu b'indushyi nkuko nanjye nari nararushye. Haleluya! Hari abadamu bagigutegereje kandi wavuganye nabo kuzamubakira ingo. Uko niko nari ngutegereje. Nanjye ndabasengeye mu izina rya Yesu. Mbatuyeho ingo zabo, mbatuye kujya mu ngo nziza, mbatuyeho kujya mu ngo zikomeye, mbatuye kujya mu ngo zishimwa n'Imana, mbatuye kujya mu ngo zihagarariwe n'Imana kandi zitazasenyuka. Mbaturiye amahirwe ya kabiri y'umugisha, kugira ngo amahirwe azababereye munezero. Urakoze Yesu. Sengeye abakobwa baheze kwishyinga bagezeze iwabo, bakobwa bakeneye abagabo. Mana, nububakire. Kubaka biraryoha. Yego Mana Nyiringabo. Haleluya, haleluya. Kubaka ni byiza, kugira umuntu ukwita sheri ni igiciro. Nanjye ndabasengeye kugira ngo ubahe umuntu wo kubaka nabo. Aba basore binangiye imitima, urekure imitima yabo. Tanga amafaranga ku bakobwa, tanga amafaranga ku basore, tanga ubushobozi, ariko ikiruta byose utanga urukundo, kuko amafaranga nta rukundo ntacyo byamara. Njya mbona bubaka ari abakene, bamara gukira bagashwana. Nanjye sabye urukundo muri aba babyeyi, muri aba bagabo, muri aba bakobwa, muri aba basore, kugira ngo bake ingo neza, kuko witwa Uwiteka. Urakoze rero. Sengeye isi yose ibibazo bikemuke, ntambara zikurwaho, wishyura amadeni, tabara abantu bawe bose, kuko witwa Imana ishobora byose. Urakoze. Sengeye n'uwo turi kumwe bacu bagirire neza, muhe umugisha, jya kumukomereza amaboko. Ari hano ku Muremyi TV, Mwami Imana yanjye, ujye umuramburira ibiganza kugira ngo bimenyekane ko ari wowe wavuze. Haleluya! Turagushimiye kuko witwa Uwiteka. Ngaho utindana natwe, utugirire neza. Girire neza abana twabyaye bagiye kuza mu biruhuko. Imana ndabasengeye abisi bose, uturindira abana za Delila. Mana urakoze, urakoze. Uturindira abana, ubarinde ba Sugar Daddy, ubarinde ibibarwanya, ubarinde umwanzi Satani mu izina rya Yesu. Urengera abana bacu bazasubire mu mashuri y'amahoro kandi baguhimbaza mu izina rya Yesu. Amen.